N'abasuzi kandi mbaye kazi kuri MpenziE Tv. Nitwa MpenziE coach mu bijyanye n'imibanire, ubuzima, iterambere ndetse n'imibereho myiza. Ifuni Ibagara Ubucuti ni akarenge. Ufite inshuti Nyanshuti. Nizeye mbwira ibintu byanjye byose. Muri video y'uyu munsi nibyo tugiye kuganira ugume ku murongo. Koko Ifuni Ibagara Ubucuti ni akarenge. Muri uyu munsi, muri iyi minsi ubona Ifuni Ibagara Ubucuti koko ari akarenge. Ejo bundi nahuye n'umuntu duherukana kera cyane, kandi kera cyane muri iyo myaka nk'itanu ishize, twari inshuti Nyanshuti, ubona turi inshuti magara, dusurana, duhamagarana, tugira dute, ariko twarahuye. Umwe aribaza ese uba hehe, utuye he, ese ufite abana bangahe, ukora hehe, ugasanga mbese ari abantu dusanzwe tutaziranye, wagira ngo ni umuntu mushyashya duhuye muri uwo munsi. Kandi nyamara muri iyo myaka itanu ishize ndabibutsa ko twari inshuti Nyanshuti, tubona koko turi inshuti Nyanshuti, turi inshuti magara, ariko nta muntu n'umwe wari uzi amakuru y'undi. Noneho ndatekereza ndibaza ese koko Ifuni Ibagara Ubucuti muri iki gihe iracyari akarenge? Ese inshuti koko Nyanshuti ziracyabaho? Turareba dusanga Ifuni Ibagara Ubucuti twayimuriye kuri telefone, ariko nyamara na telefone usanga rimwe na rimwe tutayikoresha. Ka karenge twarahagaritse completely, twaragahagaritse, haba kuri telefone haba n'akarenge muri rusange ntabwo kagihari. Ese ubona ibintu bigana hehe? Ukibaza utese amaherezo azaba yayo. Na telefone tuyikoresha, yewe na ka karenge twakoreshaga tujya gusura inshuti zacu ntabwo bikibaho. Bizagenda biti? Rimwe na rimwe ugasanga abantu basigaye bihugiraho ku buryo bwa bucuti bugenda bukendera gahoro gahoro. Ugasanga inshuti yawe urayihamagara kuri telefone, muraganira koko, mukavugana, mukabwirana amakuru, biragenda ku kazi, abana bameze neza, ukamenya aho mutuye, ntuye aha n'aha, nawe atuye aha n'aha, ariko ugasanga mu by'ukuri umuntu arihugiraho akibagirwa rwose no guhamagara inshuti ye, ugasanga nta makuru uzi, bikarangira neza ukihugiraho, ugahugira mu byawe burundu ntumenye ko wabana n'abandi bantu kugira ngo byibuze baguhe inama, mugirane inama, muganire, mwungurane ibitekerezo runaka, mubwirane ibibabaje, niba koko ari umuntu wabwira ikikubabaje kikuri ku mutima agufashe. Niyo mpamvu usanga akenshi usanga rimwe na rimwe ubuzima bwo mu mutwe kenshi usanga bwarazamutse, usanga imibereho yo mu mutwe igenda ikendera, imera nabi cyane ku bantu benshi. Ese ibyo biterwa n'iki? Nibyo tugiye kureba hano muri iyi video, ugume ku murongo. Ibyiza ku bwanjye mbona telefone kuko twayikoresha, tukayikoresha neza uko igomba gukoreshwa. Ntitujye muri telefone ngo twigire kuri YouTube gusa, twigire ku bintu biri muri telefone, twibagirwe guhamagara bagenzi bacu, tuganire, tumenye amakuru y'undi, umenye amakuru ya mugenzi wawe. Niba afite ikibazo runaka kuko niba ari ikintu ushobora kumufasha, umufashe, aho kugira ngo mugenzi wawe agende yihugireho, azagere kuri rwa rwego ko kuzagira za depression, usange yaragize ibibazo utari unabizi. Muri iki gihe usanga ushobora no kujya gusura umuntu, ibyo byo ntibikibaho rwose, bigenda bikendera burundu. Ariko niba udashoboye no kujya kumusura, muhamagare. Nkunze kubibabwira muri video zanjye, murabizi nyine ndi coach mu bijyanye n'imibanire, ubuzima ndetse n'imibereho myiza, nk'uko nahoze mbikubwira ntangira. Niba utagiye gusura mugenzi wawe, muhamagare, muganire, muvugane, wumve ibibazo bye, niba ari ikintu wamufasha ugende umufashe, niba arwaye ugende umusure, umenye uko ameze, igihe cyinshi umenye ko mugenzi wawe ameze. Wo kuzaba aho ngaho umenye uvuge ngo ese mbese unabyibagirwe completely, nk'uko nahuye n'uwo mugenzi wawe ugasanga tutazi rwose, buri wese atarazi amakuru y'undi. Umuhamagare, umubaze, muvugane, cyangwa se ujye no kumusura. Rimwe na rimwe rwose wakaba utera intambwe ukamusanga, ukamusura, cyangwa se ukajya kumusura aho aba, ukamenya amakuru ye, mukaganira neza, noneho murebana imbona nkubone, ukamenya mbese biri ku mutima. Akenshi noneho ugasanga abantu baribaza ese inshuti Nyanshuti ninde muri iki gihe?
uwo nagira inshuti nyanshuti yanjye ninde. Kuko akenshi usanga ubucuti nyabucuti bugenda bukendera nabwo, uwo mwari inshuti cyane muri inshuti magara rwose ubona ameze nk'umuvandimwe, ukaba ari umuntu ushobora kwibohokera rwose ukamubwira ibyawe byose kugira ngo ukumva mbese umutima uruhutse, ariko wagenda umaze kubimubwira ukabisanga n'undi mugenzi wawe utashatse rwose no kubibwira, ariko wa wundi wabibwiye ugasanga yarabivuze, cyangwa se ugasanga aragusubiramo ngo uriya se arambwira iki buriya, ugasanga yagufashe nk'umusazi. Kandi wari uzi ko uri inshuti nyanshuti, inshuti yawe magara, wabwiye ibintu byawe kugira ngo uruhuke umutima wawe, kugira ngo mbese ubohotse umutima, umutwe wawe umere neza, wibwira ko ari inshuti yawe nyanshuti, yarangiza waba muri imbere mugaseka, ukumva rwose arakubabariye, ukumva arasa nk'ushaka no kukugira inama, rimwe na rimwe akakugira n'inama mbi kugira ngo bikubere bibi, ugasanga cyangwa se muratandukanye, abibwiye mugenzi wawe, abibwiye abandi bantu, cyangwa se mwavugana no kuri telefone akagushyira muri hoparleur, akavuga hoparleur ni ukuvuga uramuhamagaye, aho kugira ngo akumve wenyine ku gutwi, avuze cyane, akugize ku buryo buri wese akumva muri iruhande, ugasanga ibyo wamubwiraga byose undi wese arabizi, cyangwa se ugasanga ibyo wamubwiraga yabikodinze akazabyohereza undi mugenzi wawe, umva ibyo yambwiraga, umva wa muntu ibintu yambwiraga, kandi uzi ko ari inshuti yawe nyanshuti, wibohoreye umutima kugira ngo umutima wawe ubohoke, uruhuke, ukumva mbese wowe ukamubwira ukumva uruhutse, ariko nyamara we yabibwiye abandi, ahubwo bizakugeraho wumve rwose noneho umutima wawe urarushye kurusha uko wari urushye utarabivuga. Ese inama ahangaha ni iyihe? Aho kugira ngo turi ku mutima cyangwa se ugire gute, ubwire mugenzi wawe abisubiremo undi, nibikugeraho wumva umutima wawe uraremereye cyane kurusha uko wakabaye wabigumanye mu mutima wawe, wabigenza gute? Abakunda gusenga murabizi, niba usenga cyane cyane nk'abantu bakunze gushengerera, wenda sinzi imyemerere yawe, sinzi uburyo usenga, ariko burya iyo uri gusenga umutima wawe uri atashe ku Mana, uba wumva iyo uri gusenga ubwira Imana ibyawe, wumva Imana. Hari indirimbo nkunda ya Gahongayire yaririmbye avuga ukuntu ibye byose azabibwira Yezu, kuko Yezu amuhishira ibanga, atamuvuga, atamubwira abantu. Yari abizi rwose ko ubwira umuntu ibyawe akabivuga, ariko Yezu we cyangwa se Yesu bitewe n'uko umwita, warabihisha, arabigumana, akabigumana, ntabibwira abandi, ntabwo bisohoka ngo bijye hanze. Iyo usenga rero ubwira Imana ibyawe byose, ukabibwira Imana, Imana ikakumva neza, kandi ntibisubiremo, ntibibwire rubanda, ntibivuge, iraguhisha, Imana iraguhisha, ikaguceceka, ikakubikira ibanga, kandi umutima wawe nawe ugatuza, urangiza gusenga wumva rwose umutima wawe ukeye, bya bindi byose byari bikuboshye umutima, wumva umutima wawe uremereye, umutima wawe ugahambuka, ukaruhuka, ukumva unezerewe, umutwe wawe umeze neza. Biruse kujya kubibwira mu nshuti wawe, wibwira ngo ni inshuti yawe magara, ni umuvandimwe, ni nk'iki. Niba udafite umuvandimwe ubwira, niba udafite umubyeyi ubwira, bose nakugira inama yo gusenga, ibyawe byose ukabibwira Imana, aho kugira ngo ugende wibohokere mugenzi wawe, uzagenda ngo abisubiremo. Byaragaragaye ko inshuti nyanshuti yawe rimwe na rimwe iguhinduka, rimwe na rimwe ikakuvuga rwose, ikagusubiramo ibyo wayibwiye byose, kandi wari uzi neza ko ari inshuti yawe nyanshuti, inshuti magara. Senga rero, aho kugira ngo wibwire mugenzi wawe, aho kugira ngo wimene, wite hanze, wisuke hanze, ngo urabwira mugenzi wawe wibwira ko ari inshuti yawe nyanshuti. Inshuti nyanshuti zirahinduka. Uwo witaga inshuti yawe magara, uwo witaga nk'umuvandimwe, ugasanga niwe wakubereye mubi cyane. Akenshi usanga n'abakugirira nabi ari babandi wahoze wita inshuti nyanshuti, kuko nyine barakuzi, bazi intege nke zawe, bazi icyo bakora kugira ngo bakugushe. Usanga akenshi ishyari cyangwa se urwango, inzangano arizo zagiye mu mitima y'abantu benshi, ugasanga
wa muntu witaga inshuti yawe abonye uteye imbere akugira ishyari, abonye usa neza umurusha ubwiza, abonye umurusha gutera neza cyane cyane akenshi usanga biri ku gitsina gore, ugasanga yakugira ishyari, bya bintu byose bwa bucuti mwari mufite akaburebera hanze rwose akakwigiraho nk'inshuti kandi ari umwanzi wawe gica, umwanzi wawe ushobora kukugirira nabi kuko arakuzi. Ibyiza rero ni uko ibyawe byose wabibika umutima wawe, niba udafite umuntu ubona wakwibohokera, niba udafite umuvandimwe, niba udafite umubyeyi, wimenye ibyawe ubibike mu mutima wawe, umenye gusenga, umenye ubwawe gusenga, ubwira Imana, Imana igufashe ibyo bikuziritse umutima bikuveho. Imana iguha inzira, igenda igushakira inzira, igenda igushakira uburyo wabaho ku mutima wawe, uburyo umutima wawe wamera neza, uburyo watekereza neza, ntugire ibibazo mu mutwe, ntuzahure na depression kubera ko wasenze gusa. Wasenze ibyo byose Imana ntizabisubiramo, ariko ya nshuti yawe wabwiye izabisubiramo, noneho nukubitana nabyo na bya bindi wamubwiye usange nibyo bikuremereye kurusha uko wari kubigumana ku mutima wawe. Ndizera ko video y'uyu munsi igufashije, ndizera ko wowe wabanye nanjye muri iyi video uyikunze, uze kuyisharinga mugenzi wawe kugira ngo twirinde depression, twirinde ibibazo twaterwa n'ibyacu twasohoye hanze tugahurana kandi hanze nabyo. Twirinde ibibazo indwara zaterwa n'ibibazo twiteye. Twirinde kandi kurwara ibibazo, kugira ibibazo byo mu mutwe kubera ibyacu byaturenze. Tumenye uburyo bitaturenga, dushakishe uburyo bitaturenga kandi uburyo bwiza butazatugiraho ingaruka nyuma. Tumenye ikintu twakora, twirinde. Hari umudamu umwe duherutse kuba yigeze kuza hano kuganira nanjye muri coaching, ndamugira inama ngo ibishoboka byose, arambwira turakoze cyane, nari ngiye kuziyahura kubera iyo mpamvu. Rwose twirinde ibyo bintu, akenshi usanga biri ku badamu. Abadamu nibo usanga baranenzwe n'ibintu byinshi, imibanire yabo n'uwo bashakanye, cyangwa se imibanire, urubyaro rwabo, kuba badafite uburyo bwo kubarera, kuba badafite kuba badafatanyije n'uwo bashakanye mu kurera abana babo, kuba ugasanga mbese bafite ibibazo byinshi cyane bigiye kubarenga. Rero rwose nakugira inama yo kutarengwa n'ibintu byinshi mu mutwe wawe, kandi kutarengwa n'ibintu ngo wigire inama mbi yo kwiyahura. Ntabwo ari byiza kwiyahura, ni icyemezo kibi cyane, icyemezo kibi kirenze urugero. Kandi washoboraga kuza wenda muri coaching, tukaganira muri coaching, nkakugira inama, kandi nkugira inama muri coaching ntabwo nguvamo, ntabwo nguvuga. Umpamagare kuri telefone nkunze gutanga, nkugira inama y'uburyo wakwitwara, aho kugira ngo wisohore hanze. Uzabisanga hanze bikarushaho kukugirira nabi kurusha uko wakabaye uza muri coaching, cyangwa se kurusha uko wakabaye ubigumana mu mutima wawe. Nari mvuze ngo ni abadamu akenshi usanga barengwa n'ibibazo, ugasanga biragira gute. N'abagabo nabonye bimeze gutyo, yewe n'urubyiruko byabagezeho. Ugasanga urubyiruko kubera ibitekerezo ntazi uko bimeze, kunywa inzoga, ubusinzi, cyangwa se kunywa ibiyobyabwenge bamwe na bamwe, ugasanga byarabarenze. Ibyo byose mugomba kumenya uburyo mubyitwaramo. Uze muri coaching, umpamagare kuri telefone nkunze gutanga, nkugire inama, aho kugira ngo uzageze igihe cyo kwiyahura, cyangwa se kugira igihe cyo kwigirira nabi kubera gusa ibibazo, cyangwa se kubera ibitekerezo utashoboye kujyana ku murongo neza, ibitekerezo ubona rwose bitari ikibazo, ahubwo kubera uburyo wananiwe kubijyana neza ku murongo, ugasanga noneho byabaye ikibazo kurushaho, kandi bitabakabaye bibi ikibazo. Rero nshoje video y'uyu munsi, ndizera ko wayikunze. Uduhe like niba wayikunze, utwandikire muri comment uko ubyumva. Ese ubucuti koko nyabwo buracyabaho? Ese Ifuni Ibagara ubucuti koko ni akarenge? Ese ko byimuriwe, ako karenge kimuriwe kuri telefone ye irakoreshwa koko nk'uko twayigize akarenge kacu, aho kugira ngo akarenge ibyakorwaga n'akarenge tubyimuriye kuri telefone byo biracyakorerwaho? Unyandikire muri comment wowe umbwire uko ubyumva, wowe urabyumva ute. Naho mu yindi video, komeza inzira zawe,
Kurikira inzozi zawe, inzira ni iyi. Bye.